الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. ikadu komeze dushima uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala we ukidutije aya mahirwe ngo dukomeze dusobanurirane sunezu n'umwimana Muhammad sallallahu wasallamu alayhi. Aho tugeze uburyo intumwimana yazirikaga umutwe ikawuzirikisha igitambara iyo yabaga ibabara cyane, bikaba rero biri mu buryo umuntu yakoroshya umutwe we igihe arimo ababara. Ni hadithi y'ijana na 50 muri iki gitabo Tubbi Nabawi yakiriwe na Ibn Abbas radiyallahu anhu. Ibn Abbas umwana wa se wabo wabanye n'umwimana Muhammad sallallahu wasallamu alayhi, tarjuman al-Qur'an habl al-umma, yari umusemuzi wa Qur'an, n'umwe mu bamenyi b'abasahaba. Yari umwana muto ariko istafada, yarungutse igihe cye yagikoresheje neza, aho yagendaga akomanga kuri buri muryango w'umusahaba mukuru amubaza niba hari hadithi yaba yarumvishe kuri umwimana Muhammad sallallahu wasallamu alayhi. Yari umusesenguzi rero w'igitabo cy'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Aratubwira ati kharaja fi maradihi alladhi mata fihi. Rasulu sallallahu alayhi wasallam yasohotse iwe mu rugo asohoka asiban ra'asahu, afunze umutwe we bikhiriqatin, afunze umutwe we akoresheje igitambara. Uyu ni intumwa y'Imana Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, yababaye igihe kirekire mbere y'uko yitaba Imana, irwara umutwe w'igihe kirekire kugeza ubwo nk'uko tubibwirwa na Aisha radiyallahu anha, yamushyiragaho igitambara kigashuha kikaka kirimo amazi, nyuma akamushyiraho ikindi gitambara. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam nk'uko twabibonye yu'ak birajweni minna, yajyaga babara ububabare bwa babiri muri twe, bw'abagabo babiri muri twe, kubera ko uko umuntu arushaho kwiyegereza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, kuba hafi y'Imana, ni nako ibigeragezo bye biremera. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala salamatu wa afiya ko yaduha ubuzima buzira umuze, ubuzima butarimo ibigeragezo. Ariko umugaragu mwiza uri hafi y'Imana, inshuti y'Imana, iyo ageragejwe we ageragezwa ibigeragezo bya bindi biremeye. Ibn Abbas akatubwira ko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yasohotse yaziritse umutwe we akoresheje igitambara. Ni uburyo rero umuntu ashobora gukoresha kugira ngo yoroshye ububabare bw'umutwe we. Ngo fajarasa ala al-mimbari, nuko yicara kuri mimbari, fahamidallah wa athna alayhi, nk'uko bisanzwe ko bidakwiye ko wavuga utabanje gushima Imana no kuyisingiza nk'uko tubikora mu ngisho zacu za buri munsi. Ni sunna cyane ko iyo uvuga amagambo utabanje gushima no gusingiza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, ayo magambo nta mugisha bafite. Nubwo bose fanawabbila mina dhalik, bamwe mubizi dini basigaye babikoresha banabeshya. Allah wababarire, natwe twese atubabarire, aturinde n'iki kigeragezo, akaba yakwicara agashima Imana akayisingiza agasaba intumwa y'Imana, ariko yarangiza nyuma yaho ngaho akabeshyera intumwa y'Imana, cyangwa se ubwe akaba yabeshya iby'abantu babona ko n'amaso yabo rimwe na rimwe ari n'ibinyoma. Nasaba Allah salamata alafiya, cyangwa se rimwe na rimwe akabikora agambana. Nasaba Allah subhanahu wa ta'ala duhe ubuzima buzira umuze, ubuzima nyabwo bwo kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, arangije aragira ati innahu laysa ahadun amanu alayya fi nafsi wa malihi min abi quhafa walau kuntu muttakhadha min an-nasi khalila lattakhadha Aba Bakar Khalila. Aravuga ati sinzi mukuri uwo nashima n'uwo nakwishura ineza yankoreye nk'uyu mugabo Abi Quhafa. Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu yari inshuti n'umwe y'Imana
صلوات الله والسلام عليه بريوكو أبا إنهمنا بارين شوتي باراباني أريكو أبو بكر أكاديرمي هاريكوكو yari umuntu ubanira cyangwa se yari umugabo sociable ubana n'abantu bose afite benshi mu nshuti ze harimo harimo abagaragu harimo abanyacyubahiro abacuruzi bikomerezwa yari afite abantu inshuti ze mu ngeri zose uyu mugabo rero Abi Quhaf بكر الصديق رضي الله عنه ntabwo yiswe صديق uretse ko yemeye umwe imana Muhammad salawat Allah wa salam alayhi ntabimenyezo adakeneye kumenya ngo ese nibyo koko intumwa y'Imana intumwa y'Imana umunsi yamuhamagaye yohesa mwemera niyo mpamvu mwumva abanafiki indyarya mu idini cyane cyane abashia mwumva bamwataka cyane kubera ko gusenya uyu mugabo ubusenya ikintu kinini cyane mu idini ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala dufite amateka menshi tugomba kumwigaho ibaze Rasul sallallahu alayhi wasallam mu burwayi bwe asohotse agaragaza agaciro n'icyubahiro nibyiza byaranze uyu mugabo aranje agira ati law kuntum muttakhadan min an-nas khalila mukuri inshuti magara nyayo yakabaye inshuti magara yange uyu mugabo niwe inshuti yange magara avuga nde avuga Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu bislamu iyi hadith iratwereka gaciro ka Abu Bakr ariko si we wenyine urugero iyo ufashe Sahih Bukhari cyangwa Sahih Muslim ukajya ku muryango w'abasahaba b'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa salam alayhi uzasangamo agaciro kavuzwe kuri Abu Bakr ibyiza byavuzwe kuri Abu Bakr ibyiza byavuzwe kuri Umar ibyiza byavuzwe kuri Uthman Ali ariko birababaza iyo umushi yagiye guhitamo muri icyo gitabo agahitamo ibyiza byavuzwe kuri Ali waumbwira ngo soma hadithi yabanje urubuze gusangaho Uthman usangeho Abu Bakr usangeho Umar ariko agahitamo ibyiza byavuzwe kuri Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu nibyo koko imamuna Ali bin Abi Talib nuhibbuhu cyane ko kumukunda min al-iman nko gukunda abasahaba bose ari min al-iman نقول الله سبحانه وتعالى أبي تبقي والذين جاءوا من بعدهم يقولون أبي من أمانا بهاجني ما بصحابة بفقواتي برفقواتي ربنا اغفر لنا والسبيل أبا بانجي ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان تبابريري ونبابريري أبا تبانجي جمري إيمان نابقوا مونا سبيل مبجي ومغانزي مبجي بياتي شروطك ورم السبيل نقول n'abasahaba ibyo bateshutswe turabasabira ariko ahangaha Qur'ani iraduha umurongo yuko tugomba kubasabira ntabwo tugomba kubavuma umuntu ntavuma umubyeyi we abangaba bari ku rwego nk'ababyeyi bacu kubera ko nibo batugeje idini Rasul sallallahu alayhi wasallam atugira ati khayru qurun qarni abantu beza nabangaba turi kumwe nyuma nabaza bakurikira bimeza bakurikira yani abeza n'abari kumwe n'umwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam iyo maze kugaragaza ko abari bakikije umwe y'Imana bari babi bisobanura ko umwe y'Imana itari ziguhitamo neza ntiyari ziguhitamo inshuti nziza iyo umwana wawe yananiranye icyambere abaturanyi bavuga ko afite inshuti z'ingegera afite inshuti zitani nicyo kimenyetso cy'uko nawe ashobora kuba ari ingegera nawe afite ikibazo iyo maze kugaragaza ko abasahaba bari kumwe n'umwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bari bafite ikibazo icyo gihe ujumenya ko aho ngaho ntabwo ari bubugambira ubugambira umwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam alayhi abantu bagiye bamenya yuko imyumvire n'ahandi turuka usibye ko ituruka mu banzi ba kisilamu mu banafiki mu bayahudi bagaragaje ko bemeye umwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam alayhi ari abayisilamu ariko atari abayisilamu nasaba Allah salamata alafia ntabwo ari cyo twe tugambire ko bengombwa ko aka kantu nako tukavugaho namu indi hadithi nayo tugaragariza ko
mu byafasha umurwayi harimo kuzirika umutwe, nayo n'indi riwaya Ibn Abbas radiyallahu anhu ahatubwira ko nimwe Imana salawatullahi wasalamu alayhi yazamutse muri mimbari ifite igitambaro muta washihan biha asiban ra'sahu. Rasul sallallahu alayhi wasallam yazamutse muri mimbari afite igitambaro yagifungishije umutwe bitewe nuko yarimo ababara, arangije ashima Imana arayisingiza, arangije avuga ibyiza bya Ansar, avuga ibyiza by'ababakiriye abasahaba bakiri mu Imana Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, abagabo bari batuye i Madina aho yagiriye inama abari aho ngaho abasaba kubagirira neza, uwo ari we Yesu uzababera umuyobozi azabagirire neza kandi ajye yirengagiza mu byo bateshukaho mu kutubahiriza inshingano zabo. Iyi ni na dalili tugaragaza ko iyo umuntu ahawe inshingano agomba korohera abayobora akabagirira neza n'ibyo badatunganyije mu kuri akabyirengagiza. Uwo niwe muyobozi ukwiye. Reka turangirize kuri hadithi, ariyo hadithi ya nyuma itwigisha sunna yuko igihe isazi iguye mu cyayi, iguye mu mazi wari ugiye kunywa, igihe iguye mu byo kurya wari ubikeneye, mu kuri ntabwo ubimena, ahubwo ufata ya sazi ukayidubika, ukayidubika noneho kubera ko ibaba ry'ibumoso ririmo virusi, ririmo uburwayi, iry'iburyo ni umuti, ni umuti uvura izo mikrobe iyo sazi ibishize mu byo kurya byawe. Ni hadithi dukesha Abi Hurayra radiyallahu anhu atubwira ati idha waqa dhubab fi ina ahadikum, isazi yaramukiguye mu byo kurya cyangwa se mu byo kunywa by'uwariwe wese muri mwe, fa inna fi ahad aljinahihi da, mukuri ibaba rimwe mu mababa yayo harimo uburwayi, wa fi akhari shifa, murindi baba hakaba harimo umuti, ahubwo icyo ukora yasazi fayagmisuhu kullu, yasazi yose uyidubika mu mazi cyangwa se muri icyo gicyo yaguyemo kugira ngo utaza guhura n'icyo kibazo cy'uburwayi, ariko iyo wihutiye guhita uyikuramo utaradubikamo amababa yayo yose ashobora gusigaramo izo mikorobe zikagutera uburwayi, cyane ko mu buganga buriho ku iki gihe bagaragaje ko ibyo bintu nimwe Imana sallallahu alayhi wasallam yavuze biri mu buhanga cyane, kandi koko nimwe Imana nta kindi yavugiraga, yavugira ku butumwa ihabwa n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, nta nubwo inakeneye ko abaganga bemeza cyangwa se ntibemeze, cyane ko biraduhagirije kwemera ibyo nimwe Imana salawatullahi wasalamu alayhi yavuze ko ari ukuri tudashidikanya. Kuri iyo mpamvu rero kubikora ni sunna, nibyo hari umuntu isazi ishobora kugwa mu byo kurya akagira isemwe ntabakibiriye, ibyo ntacyo bitwaye, ariko ukeneye kubirya cyangwa se ubona afite ibindi byo kurya, ukeneye kubirya nta bindi birya afite yakora iyo sunna y'umwe Imana Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, nubwo sitari byiza kuba wamena ibiryo umuntu uko isazi yaguyemo, kandi umwe Imana Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi yaraduhaye umuti, nkeka ko no kujya kubimena bishobora gufatwa mu buryo bwa israf, gusesagura ibyo kurya. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha gusobanukirwa idini rye kandi akanaduha kurishyira mu bikorwa. Inshallah tuzakomeza turebera hamwe ibyo umuntu akorera ufite igisebe. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yabishimira nanjye akanyishimira.